urabizi ukuntu dufata abagore b'abazungu. Byakundaga gufatwa ngo yashatswe n'uwo muzungu kubera yaramukurikiye amafaranga cyangwa n'indaya. Ntabwo ibyo bintu wabitekereje? Nabitekereje naranabyiswe cyane. Ni stereotyping, n'ubujiji. Kuko ikintu dutandukaniye n'abariya abantu ni uruhu. Bavuma amaraso y'umutuku nkatwe, bafite ubumuntu nkatwe. Uriya muntu ndamukunda cyane ariko ni umunyamahanga. Interesting, genda wiga umuco w'iwabo, ubumenye nawe aze yigwa hano, mubyara abana mubigisha iyo mico, isi tuyuzuza urukundo. Higeze kubaho ikiganiro cyo kuvuga ngo ese nidushakana n'abanyamahanga ntituzatakaza umuco wacu, ntituzatakaza identity yacu. Identity yanjye, umuntu waje kunshaka icya mbere cyo yarazi ko ndi umunyarwandakazi wuzuye, usendereye. You can never lose your identity when you really know who you are.